ni mushaka witeka bigishoboka kabanwa ngo mumwambaza kire bugufi ngo munyabyareke ingesonzi ukiranirwa reke ibyo yibwe irega bene data mwirangara kuko Yesu araje uzatuza numucyuza wamwishi cyane nibadukurikiye inzira y'amaso mana ifite ubutware n'ububasha n'ubushobozi byo kugarura abantu baguye bagasubira mu nzira nziza agakiza uri imana ifite imbaraga zo kubohora ababoshye abarushye bakaruhuka abari bananiwe bagasubizwa intege mu bugingo uri imana yagarura bera bivanze n'andi mahanga bakamera imvi z'urutarutaru wabibutsa ibyo babwire mbongera tv ire mbongera tv leka tubasuhuze mwebwe mwese mudukurikira mukurikira irembo ryera tv mwahisemo neza natwe tubahaye ikaze rero ndabizi ko muri ahantu heshi hatandukanye mu bihugu bitandukanye hamwe burije ahandi burakeye ariko kandi icyo tuzi nuko imana irebera hose icyarimwe ni mukomere imana ibagirire neza reka tuvuge wowe utameze neza ushobora kuba waryamye urwaye cyangwa se uri mu bindi bibazo bitandukanye hari igihe baba bakwirukanye ku kazi ariko tukubwire ngo hariho ibyiringiro by'umugisha by'uko Imana ikuzi uhumure kandi ukomere reka rero shimire n'aba bantu bakoze subscribe ariko ntibakore icyo gusa barangiza bagajya banadufasha gukora icyo bita share bagasangiza ubutumwa abandi bakavuga ati nimukunde n'irembo ryera mwakira umugisha rero namwe imana ibaho umugisha murabona ko ntabwo turi twenyine turi kumwe n'umuhanuzi ufite amavuta y'imana afite ijambo ry'imana n'umumama imana yagiriye neza kandi hagurukije muri iki gihe kugira ngo imana ikorane nawe imukoreshe ndagira ngo rero ngo usabe umukurikire kuva atangiye kugeza soze uraza kumva ibyiza by'imana kandi uraza kubona mu buhanuzi bwawe reka musengere wenda araza kubibwira ahita nakomeza mukomeze mugubwe neza n'irembo ryera n'ubuzima bwuzuye kandi ni mwinjire mu irembo niwo mugisha wanyu mana ndagushimiye ubane natwe utugire neza gira neza umugaragu wawe ugiye kutubwira ijambo ryawe abari ku isi bose bahisemo irembo kuryumva nabo bahabwa umugisha ikirere cyawe cyabo gifunguke inyenyeri yabo yake ibyari bipfuye bizuke kubw'amagambo meza bagiye kumva kandi imbaraga zawe zikora umurimo mu izina rya Yesu amen karibu watangira ubasuhuza unibwira n'aba bakozi b'Imana bo ku irembo ryera TV bakaguha ikaze karibu komeza Yesu ashimwe bene data nitwa Uwimana Betty ku mazina yanjye ku mazina y'umubyeyi nitwa mama Mugisha ndabishimiye cyane nejejwe mu mutima wanjye no kubana namwe muri aka kanya keza ko kumva ijambo ry'Imana Imana ibaho umugisha kuko mugiye kubana nanjye mu kanya ko kumva icyo Imana adutegure muri iki gihe gikomeye kandi kigoye cyurihije umuntu uwo ari we wese rero nkunda gusenga nkunda Imana nkunda n'abantu bayo ndo mu Kristo wo kuri ADPR n'ukuri nejejwe n'Imana mu mutima kuganira namwe kandi mu nkundire mungireho umugisha nanjye mbagirireho undi mukurikire ijambo ry'Imana kugira ngo rigiraho rigukura rigire naho rikugeze tujye gusoma ijambo ry'Imana ariko reka tubanze turirimbane igitero kimwe cy'indirimbo yo mu gakiza tuyiririmba ne igitero cya mbere no turime ni cya kabiri ariko tukimara kuririmba iyo ndirimbo turumva ijambo ry'Imana kandi Imana ifite umugambi mwiza kuri twe kugira ngo itugirire neza Imana ishimwe yo kurimba umuririmbyi 62 mu gakiza hanyuma rero unkurikire nawe ufashwe nk'uko nanjye numva iyi ndirimbo ifashije umutima wanjye
mugiye cyo gusenga amasengesho yacu agera kure cyane atambuka n'inyenyeri umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana yera ugakomanga urugi ushaka kureba Imana umutima ujya rero ujya imbere y'Imana yera ugakomanga urugi ushaka kureba Imana n'amahoro yuzuye twabona muri isi kwa data ni ho gusa hasendereye amahoro umutima uzatuza n'umucyuza bamwishi cyane niba dukurikiye inzira y'amasenge umutima uzatuza n'umucyuza bamwishi cyane niba dukurikiye inzira y'amasengesho haleluya Imana ishimwe bene data ngo ndetse n'umwana mutuzi gusenga uwo ngongo ntabwo azagira ubwoba ngo ahubwo azafashwa no gusenga Imana ishimwe araririmba ngo nta mahoro yuzuye twabona muri iyi si ngo keretse kwa data no hasendereye amahoro erega bene data reka mbabwize ukuri muri iyi si mureba nta hantu wabona amahoro yuzuye nta hantu wabona amahoro asendereye keretse kwa data mu ijuru niho haba amahoro yuzuye ariko mu isi nta mahoro yuzuye umuntu yabona kuko utarwaye umunsi aba yapfushije udakenye uyu munsi aba ari umushomeri wabona akazi ejo kakaba karahagaze wabyara umwana kararwaye wakora ubukwe washingiwe wendeje ukaburapfakaye ibibazo mwisi n'intambara n'ibigeragezo ni byinshi umuririmbyi arangisha aririmba aravuga ngo kwa data niho hasendereye amahoro gusa ngo kuko mwisi iyi si mubona tubamo amahoro yuzuye bene data mwabona keretse kwa data honyine niho hasendera amahoro ariko ngo umutima uzatuza umucyo uzaba mwinshi niba umutima ukurikiye amasengesho uzatuza kandi n'umucyo ube mwinshi Imana idufashe cyane haleluya nene nkibabwira kuri uyu muririmbyi kuko uyu muririmbyi ajya afasha umutima wanjye umwana mutoya uzi gusenga akaba azi gusenga Imana akizera ko ishobora byose akizera ko ari Imana umubabaro akizera ko ariyo iri hejuru y'ibintu byose uwo nguwo ngo ntabwo azagira ubwoba muri iyi si ahubwo azagira gute azafashwa no gusenga iyo bavuze umwana muto rero ntabwo baba bavuze aba bana bataguza bibibondo huya baba bavuga umwana mutoya mu gakiza mu bintu by'Imana mu gusenga ariko nguwo nawe ntabwo ashobora kugira ubwoba ahubwo iyo yinjiye mu bihe byiza byo gusenga haleluya ngo uwo nguwo afashwa no kugira gute no gusenga Imana ishimwe cyane Imana ikumpere gusenga Imana igushoboze gusenga Imana ishimwe cyane rero kansoma ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye ndashaka ko ntega amatwi cyane kugira ngo ubashe kumva icyo Imana igushakaho muri iri jambo kuko Imana ivugira mu ijambo ryayo Imana idufashe kandi Imana itugirire neza tugiye gusoma Abaheburayo ibice bibiri umurongo waho ni uwa mbere dusome tugere ku murongo wa kane dusome mu izina rya Yesu nicyo gituma dukwiriye kurushaho kugira umwete no kwita ku byo twumvise kugira ngo tutazatembanwa tukabivamo
ngo mbese ubwo ijambo ryavugiwe mu kanwa k'abamarayika ryakomeye kandi bicumuro byose no kutabyumvira bikiturwa ingaruka ibikwiriye twebweho tuzarokoka dute nitwirengagiza agakiza gakomeye gatyo kabanje kuvugwa n'umwami wacu natwe tukagahamirizwa n'abamwumvise Imana Imana ifatanije nabo guhamya ihamirisha ibimenyetso n'ibitangaza n'imirimo ikomeye ku buryo bwinshi n'impano z'umwuka wera zagabwe nk'uko yabishatse Iri jambo ni ry'Imana ashyize ku mutima wanjye ndumva ashaka ko turiganiraho mwihangane nubwo ntarisomye neza ariko uwumva arumva ntago twagize umugisha wo kwiga cyangwa se gusoma no gusoma kwabyigishijwe n'Imana ubwo rero nifuzaga ko mutega amatwi iri jambo uko umwuka wera agiye kuri basobanurira mu izina rya Yesu ndifuza ko iri jambo ryaho rigukura rikagira naho rikugeze dusomye ijambo ry'Imana rivuga ngo nicyo gituma mwene data ukwiye kwita ku byo wumvise kugira ngo utazatembanwa ukabivamo kuko iki gihe kirakomeye mwene data abantu benshi bari gutembanwa bari kubivamo abandi baratembanywe babivuyemo ariko wowe Imana ikuntumyeho ngo nkubwire ngo ukwiriye kwita ku byo wumvise kugira ngo muri iki gihe kigoye kiruhije utazatembanwa ukabivamo ukwiye kwita ku buhanuzi wahanuriwe ukwiye kwita ku gakiza wahawe ukwiye kwita ku ijambo wumvise ukwiye kwita ku muhamagaro wahamagawe ukwiye kwita ku byo wumvise kuva kera ugihamagarwa kugira ngo utazarangara ugatembanwa ukabivamo Imana igufashe cyane Imana itugirire neza Haleluya Ijambo ry'Imana ritubwiye ngo dukwiye bene data muri iki gihe mureba kimeze gutya kigoye kiruhije umugenzi ugi Siyoni Imana ivuganye natwe ijambo rikomeye ngo nicyo gituma dukwiye kwita ku muhamagaro twahamagawe nicyo gituma dukwiye kwita ku gakiza twahawe nicyo gituma dukwiye kwita ku byo twabwirijwe n'ibyo twabwiwe guhera kera kose cyagihe ujya mu mazi ukabatizwa cyagihe Imana ivugana nawe cyagihe uri umuririmbyi uririmba mu ntebe ya korari cyagihe uri umuhanuzi uhanura neza wemerwa n'Imana cyagihe ukibuka ibyo wabwirijwe n'ibyo wabwiwe ukabyitaho nturangare kugera ngo utazanestire dotaye utazatembanwa ukabivamo iki gihe ni igihe kigoye bene data urangaye watembanwa ukabivamo ngira ngo nawe warababonye batembanywe bakabivamo ngira ngo nawe warabumvise ku isi yose baruzuye hari yabari bakomeye twari tuzi abantu babibyamamare bazwi ariko ukumva yaratembanywe abivamo bene data umuntu ari mwisi abafasha igihe mu ntambara ndakwinginga mu mbabazi za Yesu uzabe maso ku rwego uzabera maso ubugingo bwawe kuko nibwo buzabona Imana Huzabe nka Esawu waguranye umurage we igaburo ry'umunsi umwe Imana igufashe wo nkurikiye kandi Imana ikugirire neza Imana ikwiteho igusubize ibihe byawe nk'ibya mbere wongera ugira umutima wo gukunda Imana wongera ugira igihe cyo kwita ku byo wumvise wongera ugira igihe cyo kwiyiriza ubusa wongera ugira igihe cyo kuririra ubugingo bwawe kuko Yesu araje Nihangane mbazane ijambo rikomeye
kandi mbazana ijambo muri iki gihe abantu badashaka kumva, ariko birakwiye ko bene data umuntu wese afite idini asengeramo, umuntu wese afite aho yabatirijwe, umuntu wese afite harira igaburo, akagira naho ari ukarisitiya, akagira naho asengera abarizwa yahamagariwe. Ariko umuririmbyi ararimbye aravuga ngo mwitorero umuntu wese uweshejwe muri ryo, kuko Kristo aragarutse kandi agiye gutunguka ku bicu. Ariko ndakwingingira mu mbabazi za Yesu Kristo wapfuye akazuka, ndaguhendahenda nkusaba ngo ni wongere wibuke ibyo wabwirijwe, wongere wibuke umuhamagaro, wongere wibuke ineza y'Imana, wongere wibuke aho yagukuye, wongere wibuke aho yagukuye, aho ibyo yagukoreye, wongere wibuke ibihugu byose yakunyujijemo akakurinda, akakurindira mu ndege, akakurindira mu burwayi, akakurindira mu mashuri wiga, akakurinda uba mu ishyamba, akakurinda uhiga imihigo, akakurinda akakudestire dotaye, akakurinda nta kigusi. Wongere wibuke urukundo rw'Imana, haleluya, wongere ugarukire Imana. Yesaya yarahanuye aradostire dotaya, aravuga ngo ndi munestire dotaya sire, ngo ni mushaka Uwiteka bigishoboka akabonwa, ngo mu mwambaza akiri bugufi, ngo munyabyaha areke ingeso nzi, ukiranirwa areke ibyo yibwe. Erega bene data mwirangara, kuko Yesu araje kandi agiye gutunguka ku bicu. Imirindi ya turi kuyumva bari maso, ariko ndagira ngo nkubwire ngo Yobu yaravuze 28:28, ndavugana n'umunyabwenge wiyita umunyabwenge, wumva ko afite ubwenge bwe bumubeshejeho, afite amafaranga ye n'ubutunzi bwe. Ndavugana n'uyu munyabwenge antega amatwi anyumve, kubaha Uwiteka wa munyabwenge we, kubaha Uwiteka ni bwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Imana ishimwe ko ari Imana imurikiye umuntu mucyo, akava mu mwijima akajya mu mucyo witangaza. Imana ni Imana nziza bene data, Imana ntirobanura ku butoni, Imana ntabwireba nk'abantu, Imana yuzuye imbabazi, Imana ifite urukundo, Imana ukwishatse ni kuyibona, naho waba warakoze ibyaha bingana gute, Imana ifite imbabazi, Imana ifite urukundo. Nashaka kubwira ko icyazanye Yesu ari ukugira ngo ratuzabone ubugingo. Haleluya! Imana ishimwe! Icyazanye Yesu, haleluya, nukugira ngo nesti edotaya uzabone ubugingo. Uzapfa urupfu rw'abakiranutsi, we kuzapfa ngo urimbuke ujye ikuzimu kwa Nyamutezi, aho uzababara iteka ryose. Ese byakumara iki wa munyabwenge we, kugenda mu ndege ukagira amataje, ukagira amafaranga, ukagira icyubahiro, ariko wazapfa ukababara umubabaro w'iteka? Naguhendahendaga mu mbabazi za Yesu, nkubwira ngo mu butunzi ufite, nkubwira ngo mu bwenge ufite, nkubwira ngo mu kumenyekana kwawe, mu kuba umuyobozi, mu gutegeka abantu, kunda Imana, uyihendahende, uyigarukire, uyibwire ngo naracumuye, mbabara ibyaha n'ibicumuro, ariko uzandinde kujya ikuzimu kwa Nyamutezi, uzandinde kurimbuka. Erega reka mbabwire, isi izashirana no kwifuza kwayo, ariko mumbabare ndabinginze mutega amatwi aya magambo, kuko ni amagambo y'ubwenge, ni amagambo yakiza ubugingo bwawe. Ntuzarimbuke, kandi gukunda Imana mu mutima nibyo byagushoboza kureka ibyaha, nibyo byagushoboza kugira amahoro. Buriya nta hantu ushobora kujya gutanga miliyoni yawe ngo ugure ikiro cy'amahoro, ariko Yesu ayatanga ku buntu. Yesu atanga amahoro ku buntu, Yesu atanga agakiza ku buntu, Yesu aruhura abantu barushye ku buntu. Nta kiguza gusaba usibye kuzana umutima wawe akakuruhura. Imana ishimwe ko ari Imana y'imbabazi. Narindi kuvuga ngo wowe utarakizwa, wowe waguye, wowe wumva Imana bayivuga kuri YouTube, turayivuga, abantu batandukanye baraza bakavuga Imana, bakayivuga ukuntu babyumva, bamwe bakanayibeshyira, sintinya kubivuga. Ariko ndashaka kukubwira ko ijambo ry'Imana ari ukuri, ijambo ry'Imana ni ukuri, ntabwo rizakuyobya nurisoma ukaryitaho. Narindi kukubwira ijambo rivuga ngo ukwiye kwita ku byo wumvise, kugira ngo utazatembanwa ukabivamo.
hari ibintu wumvishije uri kwa padiri barabikubwiriza hari byo wumvishije uri wanyu mu rusengero rw'iwanyu mu badive mu bapantekote imana urayumva bayivugurira icara utega amatwi wumva uko bayikubwiye ariko igihe cyarageze wibagirwa kwinabaho garukira imana uyishake mu gihe kiri kubona kuko ari igihe kizagera uyishake ntuyibone bene data muzi ko ari igihe kigera umuntu agasenga amasengesho y'amatakira ngo itamumva yageze mu gihe cyo gusenga amatakira ngo ariko ndaguye ndahenda mu mbabazi za Yesu ngo ngwino umushaka ubakibonwa ye ubu ngubu umuhamagara ukiriza ubusiminsi birakakumva umubwira uti mbabarira narafuditse naciye inyuma yo twashakanye dore narasambanye dore nagiye mu bapfumu inzangano ni nyinshi kubabarira byarananiye ndumva afite ubugome bwo mutima abantu bangiriye nabi kubabarira byarananiye umushake muri iki gihe wamushaka ukamubona akaguha imbaraga zo kubabarira akaguha imbaraga zo gusenga akagusubiza mu nzira nziza y'iki yagakiza erega tuzata bene data umutezi kwa sararimbye aravuga ngo tuzataha igihe nikigera tuzataha haleluya tuzataha bene data tuzataha we igihe nikigera tuzataha tuva mu isi tuzataha tujye iwacu tuzagenda ngo igihe nikigera tuzataha haleluya tuzataha igihe nikigera mu isi si iwacu umuntu wese wisanze ari ku isi niko azayivamo kuko nta muntu utazava kuri iyi si umuntu naho yagira ubutunzi bungana gute umuntu naho yaba ari umuhanga gute umuntu naho yaba yarize gute akagira ubwenge bwinshi burenze ubw'abanyabwenge ariko adafite Yesu azapfa agera ikuzimu Satani amwakire hanyuma amubabaze iteka ariko Yesu icyamuzanye ni ukugira ngo ubone ubugingo icyamuzanye ni ukugira ngo utazarimbuka icyamuzanye ni ukugira ngo uzabone ubugingo buhoraho nawe utaramwa akira umwakire kuko araruhura umwakire kuko arabohora umwakire kuko atanga amahoro Imana ishimwe numvaga iri jambo Imana irishyize ku mutima wanjye bene data ngo turiganire kandi birakwiye ko turiganira abantu benshi cyane bakeneye Yesu kuko niwe gisubizo cy'ibibazo byose ubu mubona isi yabuze igisubizo cy'ibibazo twese duhagaritswe umutima n'ikibazo cy'icyorezo ariko ntabwo Yesu Kristo wamushaka ngo umubure nubwo turi muri covid arahari arahari ifite umusaraba arahari arahari kandi araboneka mushaka kuruhure mushaka kubohore mushaka umuzanire umutima wawe kuko umutima bene data ni ukorerwamo ibintu byose ariko umuzanire uwo mutima wawe ukamenekera Yesu ukamubwira utumva njyewe ubu ndi umutinganya ariko ndashaka kubireka ubu ndi umusambanya ariko ndashaka kubireka nsuru ngendera abarokore bajya bavuga ko nguri Imana isura umuntu Imana yagusurika gukiza ubusambanyi kagukiza ibyahe kakubohora ukumva ufite amahoro mu mutima kuko umuririmbyi araririmbye aravuga ngo amahoro Yesu abantu be nagira akagero ntarondoreka we ajya humuriza aba yafite nutayata ntabwo wayakurwaho ndavugana na bene data bayakuweho n'impamvu zo guta Imana bakimura Imana mu mitima bitewe n'ubuzima butandukanye banyuzemo bitewe n'ibihe barimo kugira ngo bongere bibuke ibintu babwirijwe ibintu babwiwe babyiteho basubire mu muhamagaro basubire mu bihe byiza byo gusenga hanyuma Imana ikize ubugingo bwabo hanyuma Imana yongere ibagarukire hanyuma Imana yongere ibagirire neza kandi musome ijambo ry'Imana mureke gutwarwa n'isi n'irari ryayo ahubwo mugarukire Yesu Kristo imitima yanyu yiture Imana ibahe umugisha ngiye gusengera umuntu wese wakurikiye ijambo ry'Imana ngiye gusengera umuntu wese wari ufite umutima urushye ngiye gusengera umuntu wese wari warata
yataye ibintu by'Imana akavuga ngo turi muri COVID ngo nta gusenga ngo tuzasubira gusenga ngo isengero zakinguwe ninde wakubwiye ko umuntu asenga ari kusengero barukinguye urusengero ko ari uwo mutima wawe aho wasengera Imana hose yakumva nimureke kugwa nimureke gusubira mu byaha nimureke kujya kwivuruguta nimureke gusubira mu byo mwavuyemo mwe kumera nka Ifurayimu wivanze n'andi mahanga akamera imvi z'urutarutaru Imana ibafashe Imana ibagirire neza abankurikiye isi yose ibihugu byose ahuri mu gihugu uziko wizeye Yesu ukabuza iby'agakiza ukabuza iby'urugendo rujya mu ijuru nagira ngo mvugane nawe ijambo rikomeye ngongera ugarukira Imana ngiye kugusengera mwene data uri Imana ifite imbaraga kandi uri destere dotaye uri Imana ifite ubutware n'ububasha n'ubushobozi byo kugarura abantu baguye bagasubira mu nzira nziza agakiza uri Imana ifite imbaraga zo kubohora baboshye abarushye bakaruhuka abari bananiwe bagasubizwa intege mu bugingo uri Imana yagarura bera bivanze n'andi mahanga bakamera imvi z'urutarutaru wabibutsa ibyo babwirishwe ibyo bumvise kugira ngo batagumya gutembanwa bakabivamo kukuraje kandi honestaya utungutse kubicu nubwo abantu barangaye Yesu destaya sire senje abarwayi ngo bakize senje abarushye ngo baruhure senje abantu basigaye abantu babo baratwawe na COVID mana bakaba bafite umubabaro genda uhumuriza imitima yabo mwizina rya Yesu nasengera Uwiteka imfubyi n'abapfakazi ababuze igisubizo cy'ibibazo ababona isi bagoye bakumva Enestaya irabaruhije babuze aho bayihungira ariko rata Yesu ni wowe buhungiro Alleluya ni wowe buhungiro Nonita odastire dotaya ni wowe uruhura barushye kandi ni wowe nyiritorero ni wowe nyirigihugu kijuru nyemeranya gwara kungoma Imana ufasha abatuye isi yose dore bafite imitima ihagaze abantu imitima bahagazemo ariko ngera mwami ubahe byiringiro ubahe kwizera bamenye kuri Imana iriho ishakwe ikabonwa ufite ikibazo wese akakikuzanira uragike mura ngaho fasha mwami umuntu wese waguye ureka byuka kugarukire kandi ufasha abantu bose bahize imihigo ubashoboze kuyihigura nabakwibagiwe bakwibuke bibuke kuri Uwiteka hari ryo sina ryawe ni wowe ufite itangiriro ry'ubuzima bw'umuntu ukagira ni herezo rye reka abatuye isi yose bakugarukire kuri Uwiteka hari ryo sina rya we ukugarukira arakubona urushya aruhuka ugushaka akakubona uri Imana ishaka ikabonwa reka nostire dotaya abarushye isi yose ifite ibibazo nta wundi watanga igisubizo usibye wowe kuko niwe gisubizo cy'ibibazo byose tugirire neza mwami udukize iki cyorezo mu izina rya Yesu kandi urinde abanyarwanda n'abanyarwandakazi urinde abatuye isi yose mu bihugu byose ubarinde kure stire dotaya kurangara bakumenye abatarakumenya nabo ubahagakiza kuko niho habonerwa amahoro ngaho bana natwe muri ibi bihe uzaturinde gutembanwa tukabivamo ahubwo dukomereza amaboko mu izina rya Yesu Kristo amen ne data rero nagira ngo umuntu uzakina ko dusengana rushye umuntu uzakina ko dusengana afite uburwayi yumva remerewe yaraguye se ashaka kubyuka nagira ngo sige nomero zanjye 07 8 15 19 86 69 izo nizo nomero zanjye reka nsubiremo kugira ngo uzumve neza ukeneye ko tuzasengana ukaruhuka ni 07 8 15 19 86 69 Shalom, shalom.